Mu karere ka Ruhango mu ntara y'Amajyepfo witwa Rutagengwa akaba yamaganye ibyo gutwika imodoka y'umunyamabanga nshingwabikorwa murenge wa Ruhango. Rutagengwa Alex uvugwa gutwika imodoka y'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Ruhango Neimana Jean Bosco yabyamaganye avuga ko ubwo iyo modoka gitifu yatwikwaga we yari mu karere ka Nyanza mu ntara y'Amajyepfo. Mu ijwi ry'ikiganiro agiranye n'umunyamakuru Oswald Mutwayezu uzwi nka Oswakim yagize ati ibyo bavuga ngo natwitse imodoka nge nabyo nzi ati ngiyewe nari Nyanza ati nahantu kurepe ati ku buryo kugera mu Ruhango bitari kunyorohera ati imodoka singe wayitwitse icyakora yemera ko yari asanzwe afite inzu yubatse mu buryo bunyuranyije n'amategeko nuko nta cyangombwa yari afite gusa nabwo avuga ko ajya kuyubaka ubuyobozi bw'ibanze burimo umuyobozi w'umudugudu umuyobozi ushinzwe umutekano ndetse n'akagari bwari bubizi kuko bari babanje kubiganiraho. Yagize ati negute umbwira ko narinze nshyiraho ibati gitifu atarayibona kandi ahanyura buri munsi. Rutagengwa Alex yavuze ko yabanje gusabwa amafaranga 70,000 y'amafaranga y'u Rwanda maze yemera ko yatanga 70,000 ayaha umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari abikora mu buryo bwo kwirengera ariko ababazwa no kubona baraje kumusenyera inzu. Gitifu we ahamya ko ari Rutagengwa watwitse imodoka ye kandi abigambiriye. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Ruhango Nemimana Jean Bosco ahamya ko umuturage watwitse imodoka ye yari yabigambiriye ndetse ko yabyigambye ku bandi. Mu kiganiro rirarashe kuri Radio One ikorera mu Rwanda Nemimana Jean Bosco yavuze ko uyu muturage amaze gutwika imodoka ye yabyigambye mu bandi maze ababwira ko bajya kuyireba. Ati ubundi asanzwe ari umushoferi ariko ni umuturage nk'abandi ati simuzi nagiye ngiye mu kazi nk'ibisanzwe nk'uko umuntu ajya mu kazi ntabwo ari ukukekeranya. Ati harabo rero yahamagaye ababwira ngo nibagende barebe imodoka ya gitifu arayitwitse ubu ntabwo bagikeka nk'uko yakomeje kugenda abivuga. Nemeyimana Jean Bosco rero yavuze ko mu buzima busanzwe nta kibazo yari afitanye n'uyu muturage uretse kuba mu masaha ya mu gitondo yari yasenye inzu ye yari yarubatse mu buryo bunyuranyije n'amategeko. Kuba rero umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Ruhango avuga ko Rutagengwa Alex ari we wamutwikiye imodoka ariko akabihakana. Inzego zishinzwe iperereza rero nizo zizagaragaza ukuri nk'uko byagiye bigarukwa. Ngibyo rero byabereye mu karere ka Ruhango mu ntara y'Amajyepfo mu gihugu cy'u Rwanda. Mu makuru yandi akomeje kugenda avugwa reka mabwire ko Nigeria yasubitse icyemezo cyo kwirukana abanyarwanda bagera ku 8 bari barajyanyweyo nyuma yuko bamaze kugirwa abere abandi barangije ibihano byabo nk'uko urukiko mpanabyaha rwasigariyeho u Rwanda irusha rwari rwakomeje kugenda rubitangaza. Guverinoma rero ya Nigeria ikaba yaraje gufata icyemezo cyo kuba isubitse icyemezo cyo kuba yakwirukana abanyarwanda bagera ku 8 boherejweyo n'urwego mpanabyaha n'umuryango w'abibumbye IRMCT nyuma yo kurangiza igihano ndetse no kugirwa abere kuri bamwe mu rukiko rwa Arusha. Aba ni Zigiranyirazo Prote, Nzuwonemeye François Xavier, Ntiziryayo Alphonse, Muvunyi Tarcisse, Ntagerura André, Sengiyumva Anatole, Mugiraneza Prosper na Sagahutu Innocent. Isubitse rero mu by'ukuri iki cyemezo nyuma yaho umucamanza wa RMCT tariki 31/2021 asaba iki gihugu kwisubira kuri iki cyemezo gishingiye ku masezerano yo kubakira impande zombi zagiranye. Ni nyuma kandi yaho umunyamategeko wunganira aba banyarwanda bagera ku 8 Hamadou Kadidiatou yiyambaje urwego rw'ikirengano kuvuga urukiko kugira ngo ruhagarike icyemezo cyo kubirukana cyagombaga gushyirwa mu bikorwa ku itariki ya 3/2022 akabimenyesha RMCT iby'ubu ubusabe. Mu izina ry'umwanditsi wa RMCT witwa Horeja Baragaye mwunganira mu buryo bwihariye Special Assistant yandikiye Kadiatou amumara impungenge amumenyesha ko abo yunganira batakirukanywe ahubwo bongerewe iminsi mu gihe iki kibazo kikiganirwaho n'inzego bireba. Yamumenyesheje ati mu izina ry'umwanditsi Tambadu ndakumenyesha ko Repubulika ya Nigeria yemeye gusubika icyemezo cyo kwirukana abakiriya bawe mu gihe cy'iminsi 30 mu gihe hategerejwe umwanzuro
Atubwo rero umunani bafunguwe cyangwa se bagizwe bere bari barimuwe n'urwego bakomeza kuba muri Niger mu mezi 30 mu gihe urwego n'umuryango w'abibumbye bishaka igisubizo atigeza kugeza ubu rero watigeza ubu butumwa ku bakiriya bawe mu izina ry'umwanditsi Tambado tariki ya 30/13 Ukuboza 2021 nibwo perezida wa RMCT Calme Agius yamenyesheje abagize akanama k'umuryango w'abibumbye gashinzwe umutekano ko bohereje muri Niger abanyarwanda umunani bari bacumbikiwe i Arusha muri Tanzania nyuma yo kubura igihugu kibakira kiretse gusa u Rwanda bavuga ko batifuza kurugarukamo. Icyo gihe ambasaderi Valentine Rugwabiza wagaruye u Rwanda muri muryango yamenyesheje aka kanama ko iki gihugu kitigeze kimenyesha iby'iki cyemezo u Rwanda, anasaba Niger gukurikirana ikareba niba batazahungabanya umutekano w'akarere nk'uko bamwe ibindi bihugu bicumbikiye babigenza nk'uko byaje bigarukwaho. Tariki 27 Ukuboza 2021 leta ya Niger yahise rifata icyemezo cyo kubirukana ibaha iminsi 7 yari yarangiye ku itariki ya 3 Mutarama 2022. Turebe n'andi makuru atandukanye akomeje kugenda avugwa. Amakuru mu karere k'ibiyaga binini, urwego rw'igihugu rujejwe gukurikirana ibyaha mu Rwanda RIB ejo ku munsi wa kabiri rwaratangaje ko rwataye muri yombi umuyobozi uruganda rukora inzoga yitwa Umuneza, nyuma yaho iyo nzoga bikekwa ko yahitanye ubuzima bw'abanyagihugu bagera kuri 12 mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali no mu karere ka Bugesera mu burasirazuba. Ni inkuru ya Asunta Kabuyi umenyesha bakuru w'ijwi ry'Amerika ari Kigali mu Rwanda. Umuvugizi wa RIB Murangira Thierry yabwiye Radio Ijwi ry'Amerika ko bafashwe bakurikiranyweho ibyaha bibiri birimo icyo gukora ibiyobyabwenge n'icyaha cy'ubwicanyi budaturutse ku bushake. Bamwe mu babonye bahitanywe n'izi nzoga basobanura ko byabaye nyibitungurana kuko wanywaga iyi nzoga yahita gapfa. Uyu ni madamu Nikuze Hadidji uyobora umudugudu Intambwe mu murenge wa Kimihurura mu karere ka Gasabo waguyemo abantu 8 bivugwa ko bishwe n'iyo nzoga Umuneza. Twamenye nyine abantu bamaze gupfa mu bantu 12 twari dufite, hapfuye 8, 4 bari mu bitaro. Inzaduka ntabwo ari izari zisanzwe ariko Cyane yakoze ibara niyo bitaga Umuneza na Tuzana kugira ngo agaragaze ibimenyetso ari yaribwaga mu nda agataka n'umutwe mu minota 0 akakubwira ngo arahumye ntareba akabivuga nyine arimo no gupfa bihita birangira. Ni igitangaza cyane birakabije ntago wabishyikira. Mugenzi we Bwana Nsengiyumva Gaspar uyobora umudugudu w'umwe mu murenge wa Kimuhurura nawo mu mujyi wa Kigali nawe yumvikanisha ko uwanyoye iyo nzoga atatindaga. Bavuga ko umuntu yarwaye umunsi umwe yavuye ahantu kunywa ageze mu rugo araryama bamamagara saa 8 bambwiye ko umuntu apfuye. Nta kurimba guhari yarwaye umunsi umwe nta kurwara kwabayeho rwose. Turashingura bisanzwe. Uwa kabiri nawe yapfuye nyuma y'abandi, nawe ndumva ngo yari yaje gusura mushiki we. Iriya nzoga impamvu ngo bayikunda njye sinjyamo n'inzoga ariko bavuga ngo ko imeze nk'arikeri. Baba bumva ko ari nk'akarikeri ndetse ko ngo mu kanwa bumva ari nk'arikeri. Kugeza ubu benshi bapfuye bagiye mu bihe by'iminsi mikuru isoza umwaka. Abafite ababo bapfuye bemeza ko iyi nzoga batazayibagirwa. Umuvandimwe wanjye pe nawe yari atuye muri iriya karitsiye, noneho iriya nzoga barazinyweye bazinywa mu minsi mikuru ya Noheli. Ubwo rero mukuru agerageza ati ubwo Umuneza bavuze ko ari we wisha abantu, njye nimunyihere Tuzane ninywere ntabwo bawuvuze mu byisha abantu. Ubwo nuko kuva yanywa iyo nzoga ubwo niriweho gutyo kugera saa 11 umwuka umushizemo. Ubwo twarashyinguye nyine kuri Bonane asize abana babiri. Ubwo nuvuga ngo nyine tugiye gusigara turera abo bana, ntabwo tuzibagirwa 2021 twayigize nk'aho ari indahiro muri famiye yacu. Kugeza ubu ikigo cy'igihugu gishinzwe ibiribwa n'imiti mu Rwanda cyahagaritse by'agateganyo inzoga ebyiri yitwa Umuneza na Tuzane zikekwaho guhitana ubuzima bw'abantu. Ni icyemezo cyafashwe mu cyumweru gishize ubwo hasohokaga itangazo rihagarika ikwirakwizwa n'icuruzwa ry'ibi binyobwa ndetse inabuza abantu kunywa izi nzoga mu gihe hakiri gukorwa isuzumwa ku mikorere yazo. Umuyobozi w'ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuziranenge yabwiye Radio Ijwi ry'Amerika kwizi inzoga uko ari ebyiri zacuruzwaga mu buryo bunyuranije n'amategeko. Bwana Emile Bienvenue yumvikanisha ko ibi binyobwa byasanzwemo ikinyabutabire cyangiza ubuzima bw'abaturage. Umuneza biragaragara yuko iyo ibi kinyabutabire byangiza ubuzima bw'abaturage cyitwa metanol, ariko igikuru mu byose abantu bakwiye kuba banumva kuko ni ubutumwa dushaka gutanga gukora kuko nawe wakoraga udafite uburenganzira
icyagombaga gikwiye mu gukora kigaragaza yuko aho uzakorera hujuje amabwiriza y'ubuziranenge ariho byaje kubigenewe. Nanone gukora igicuruzwa ukagishyira ku isoko ikiribwa cyangwa ikinyobwa nacyo kitabaje gusuzumwa ngo cyemerezwe kujya ku isoko nabyo byaje kubigenewe. Kugeza ubu RIB ivuga ko yamaze guta muri yombi nyiri uru ruganda rwakoraga inzoga umuneza bwana Marcel Ngarambe. RIB ikongeraho ko hari n'abandi bantu bane nabo bafashwe bakurikiranyweho uruhare muri kiriya kibazo cyahitanye aba baturage. RIB isobanura ko bafashwe baramutse bahamwe n'ibyaha bahanishwa igifungo cy'imyaka 7 ku cyaha cya kabiri bakurikiranyweho cyo kwica batabigambiriye. Itegeko rivuga ko umuntu wamijwe n'urukiko gukora icyaha cyo kwica bidaturutse ku bushake ahanishwa igifungo kitari munsi y'amezi 6 ariko kitarenze imyaka 2. Kuzi hari urugereko rwashinzwe kurangiza imanza zasizwe na sentare mpuzamakungu kuri wa mbere rwaratangaje ko leta ya Niger yemeye kuba irahagarika mu gihe cy'iminsi 3 yirukanwa ry'abanyarwanda 8 bambitswe inzera ku byaha bya genocide bamaze kuburanishwa na sentare mpuzamakungu mpana vyaha yashiriweho Rwanda kimwe n'abarangije ibihano bari bakatiwe. Maître Innocent Twagiramungu umuhinga mu mategeko mpuzamakungu mpana vyaha arasobanura uko icyemezo cya leta ya Niger gikwiye kwakirwa. Yavuganye na mugenzi wacu Venice Shimiman. Mu byukuri nagahoma munwa kubera ko amategeko mpuzamahanga Jeri yasinye ndetse n'ibihugu byose y'umuryango w'abibumbye ateganya ko amasezerano nk'ariya agomba kubahirizwa n'impande zasinye. Yari amasezerano rero yo kushakira aho abantu babere mu biriya byaha urukiko rwa rusharwa baburanishije ku bireke genocide mu Rwanda ndetse n'abandi barangije igifungo cyabo yashimwe n'igihugu cya Nigeri n'umuryango w'abibumbye. Ni ukuvuga rero ko izo mpande zombi nizo zagombaga kureba uko ashyirwa mu bikorwa, uruhande rwaba rufitemo ikibazo rukaba rwabwa n'urundi rwasinye amasezerano kugira ngo habe haboneka umuti. Kuba rero igihugu cya Nigeri cyarafashe icyemezo cyo kuba kitakubariza ayo masezerano, ni ukuvuga cyambura abo bantu bari bageze mu gihugu cyabo impapuro zo kugira ngo babashe kuhaba, ndetse kigafata n'icyemezo cyo kugira ngo babirukane bajyane mu gihugu cy'u Rwanda. Kandi amasezerano basinye abuza ko abo bantu bashobora kujyanwa mu Rwanda biteye ikibazo gikomeye, bikaba ari igisebo gikomeye cyane ku gihugu cya Niger ndetse no ku isura y'ibihugu bya Afurika mu ruhando mpuzamahanga, kubera ko biriya bigaragaza ko ibihugu bya Afurika ari insina ngufi cyangwa se ari ibihugu by'akavuyo bishobora gukora ibintu uko byishakiye. Uravuze ngo bagombaga koherezwa mu Rwanda, hari aho byanditswe ko bagombaga kwirukanwa bakoherezwa mu Rwanda? Mu by'ukuri icyemezo bafashe cy'uko bagomba kuba bari bavuye ku butaka bwa Nigeri nta handi bagomba kwerekeza byihuse, kumva bitaba ari inkuru yo kuzimura, nta handi bagomba kujyanwa, bagomba kwishyikirizwa ubutegetsi bw'u Rwanda. Ni nayo mpamvu rero mu by'ukuri nk'uko amasezerano umuryango w'abibumbye wasinyanye na Nigeria ateganya ko abantu batagomba gusubizwa mu Rwanda, kubera ko kinywa ko u Rwanda rwashaka kongera kubacira.